Muraho muraho neza yambi bakunzi b'ikiganiro menya guteka twinjiye mu mwanya w'ikiganiro nk'ibisanzwe amasaha nk'aya ngaya tuba twaje kugira ngo duteke nta kindi kituzana hano ntabwo tuba tuje kubabwira amakuru oya ahubwo tuba tuje ngo tuvuge ku bijyanye no guteka uyu munsi ndi mfite imishito iyi ni imishito ukibona imishito uhita utekereza wenda nk'ijambo nka brochette cyangwa se ukavuga wasanga ari ibirayi bagiye gushyiraho ariko uyu munsi ndi muri Risederwa ngo ikirezi tugiye gukora iyo bita fish brochette nkuko nabivuze ubwo mfite imishito tugiye gukora brochette ariko yifi hari igihe usanga abantu bazi ko brochette ari ihene cyangwa se ukabizi yego yuko habaho na brochette yifi ariko utazi uburyo ushobora kuba yitegura ukumva ishaka ubwo bwa mana nkumbuye brochette yifi kandi mu rugo ushobora kuba wabyikorera uyu munsi rero ngwino bana natwe mu kiganiro menya guteka ubashe kumenya ngo ese ndi mu rugo kuri bya birungo bike cyane bishoboka nakora brochette yifi nitwa umufasha Fabiola ikiganiro nimenya guteka ndi muri Risede Ruhango ikirezi nago nza kuba ndi ngenyine ndaza kuba ndi kumwe n'abanyeshuri bo muri Risede Ruhango ikirezi ubu bagiye kudufasha gutegura indyo y'uyu munsi karibu rero ndi kumwe n'ikirungo sawa cyangwa se sauce tomate ya sawa iyi nayo uyishyira mu biryo bikaryoha bigasa neza ikindi kandi ni umwimerere ijana ku ijana sauce tomate ya sawa ushobora kuyisanga mu maduka atandukanye ahantu hose muri botike bacuruza ibirungo ushobora kuhasanga sauce tomate ya sawa reka dutangire ikiganiro nimugiye kuri Okay, murakoze nitwe mu Yasumuta ni Gariva 4 FBO muri Risede Ruhango ikirezi. Asumi umeze ute? Meze neza cyane. Urumva ko ngo yaka nickname cyangwa niko nubundi basanzwe bakwiye. Rimwe na rimwe hari ababihamagara. Okay. Asumta ni umunyeshuri muri Risede Ruhango ikirezi tumuhaye ikaze turaza kubana nawe mu kiganiro cyo kuri uyu munsi murabona ko asa neza na abanyeshuri baba bari smart cyane baraza kudufasha mu ndyo y'uyu munsi. Boss bimeze bite? Meze neza cyane. Turabasuhuje. Twabikirije cyane. Watangira utwibwira. Nitwa Murenzi Honore, niga muri Risede Ruhango muri Level 4 FBO. Umuntu utumva FBO wambwira ko ari iki? Ni ishami rijyanye n'iby'ubutetsi. Na serivisi. Hanyuma uyu munsi tubasanze mu gikoni cya Risede Ruhango ikirezi. Hano hari ibintu byinshi bigiye bitandukanye ndagira ngo utubwire namaze kubwira abadukurikiye ko tugiye gukora fish brochette ariko se iraza kuba igizwe n'iki kuko umuntu yumvishe brochette yumva umushito akumva iyo fi nyine ibi bintu byose biri hano ni ibimariki murakoze nkuko bisanzwe fish brochette kuko niyo tugiye gukora umunsi turakenera icyo bita ingredient cyangwa ibintu twakoresha iyo brochette yacu kugira bigende neza uyu munsi turakenera ifi nkuko bisanzwe n'ubundi niyo turi bukoreshe dukenere pavro icyo bita pavro cyangwa green pepper kubera ko idufasha kongera flavor kandi ikaba bisa neza cyane turakoresha onion igitunguru cy'umutuku mu rwego rwo kujyanwa nabyo byongera intungamubiri kandi brochette yacu bisa neza noneho turaza gukenera ni sauce abandi bayizi nk'ikirungo ariko twe tuyita barbecue sauce nkuko mubibona turakoresha sawa nkuko babivuze urunyanya rwiza rw'umwimerere dukoreshe hano ngaha urunyanya rusanzwe twagiye dukatamo uduce dutoya cyane turangiza ifi yacu nk'uko bisanzwe turayisavingana n'icyo bita patato wedge patato wedge ni uburyo ki ukata ikirayimo kane mu buryo bwiza ugasanga kirasa neza mu buryo bwiza cyane turakeneye icyo bita kirahase ni gihase oya ntabwo kiba gihase ukugerageza uburyo ki bwose ukuraho kagaho k'inyuma kugira ngo bise neza turakoresha icyo bita fish masala
fish masala murabyumva ni ikirungu cy'ifi niko twabyita tuko dufashe iki mu ifi yacu gituma ifi yacu ihumura ndetse ikanaryo none turi yifashisha na soya sauce cyo bita soya sauce ingi nayo ituma twongera flavor mu biryo cyane none ifi yacu nkuko bisanzwe igigira ikibazo cyuko ifi yoro ntabwo ari nk'inyama yariyo yose turakoresha ifarine kugira ngo tuyifashe kutangirika mu gihe turi kuyiteka nibyo ngibyo umunyu birumvikana umunyu n'amavuta n'agasenda karahari cyane turaba tukarimo cyane nubwo mbura urusenda sindurya hanyuma turahera kuki muri uku gutegura ifish brochette yacu turahera kuri aya mafi tuyategura hanyuma turaza gukora barbecue sauce hanyuma nyuma yaho turategura iyi potato wedge hanyuma tujye turarangije nizere ko tubirya bigishyushye cyane rwose murabirya bishyushye aha hanyuma dufashe noneho iyi fi yego tugiye kuyitegura ariko se gute iyi fi nk'uko bisanzwe brochette barayishita icyo twita gushita kuyishyira ku mushito ku bantu batabyumva neza twarangiza tukayishyira ku cyokezo neza isa neza twarangiza tukaza gufata iyo bita barbecue sauce cyangwa ikirungu abanyarwanda niko tukizi tukayisiga igahindura akabara igasa neza wayirya ukabona ko iteye apeti cyane hari ukuntu usasa ujya muri resitora urishakira brochette ariko ukabona biratinze cyangwa se ntuzi iminota biri busabe kugira ngo iyi fish brochette ni ibintu byose bikenewe kugira ngo ize kuba yabonetse bifata byibura hagati y'iminota ingahe n'ingahe nk'uko bisanzwe na komande yarenze iminota 15 bitewe n'uko umukiriya abaje gutanga iyo komande kandi akeneye kurya byihutirwa cyane aha ikiganiro nimenya guteka ubu noneho tugiye gufata ya fi yacu irasa neza urabona ko rwose baba bayikoreye isuku iyo bavuze mise en place ni ukuvuga ngo baba bateguye ibintu byose baza gukoresha bakabishyira ku meza ubu icyo tugiye gukora ni ugufata izi fi tukazishyira ku mushito hanyuma turaza kureba ngo ese biraza kuba bimeze bite ngenda abona nuzishyira ku mushito gusa biribuze kuba mana byatangiye no kuryoha ntugiye kure ubashe kumenya ngo ese ibi birungo byose baraza kuba babishyiraho ese biraza kuba bifashe ese biraza kuba ibyo byose ni mu kiganiro menya guteka ntugiye kure ibyo kurya bitekeshe sauce tomate ya sawa bibari sawa sawa kabisa sauce tomate ya sawa iratubuka igatuma ibyo kurya biryoha iyi sauce tomate y'umwimerere w'inyanya ijana ku ijana iraboneka mu Rwanda hose kandi ku giciro gihiga izindi zose ku buryohe budasanzwe yibarize muri botiki ikwegereye no muri supermarket kubifuza kuyirangura wahamagara kuri 0788 86 662 16 sauce tomate ya sawa ni sawa sawa kabisa turafata ifarine nkuko twabivuze kugira ngo ifi yacu tuyifashe kuza kuyotsa cyangwa kuyicoma bitatugoye turafata ifarine nkeya cyane turafata fish masala yacu kugira ngo ize nago wafata ikintu guhita upfa ngujye ufata mu ifarine uyishyire muri fish masala biba byiza n'uyivanze na ya farine yawe n'agahiko kamwe turafata n'umunyu nk'uko bisanzwe umunyu kugira ngo ya fi yacu ize kuba ifite umwimerere kandi ifite n'uburyohe bwinshi cyane niturangiza turabivanga nk'uko bisanzwe kugira ngo bize gufata neza umunyu na cya kirungu bize gusa neza cyane tubivange ku buryo umunyu na cya kirungu n'ifarine biza kuba ari sawa cyane niturangiza dufata ifi yacu nk'uko bisanzwe turayifata tujye tuyikoza hahandi n'ubundi muri ya farine na cya kirungu na wa munyu wacu mu rwego rwo kugira ngo itaza kwangirika niko tugenda tuzikora ku zindi zose kugira ngo hatagira n'imwe isigara ikaza kwangirika mu ndyo yacu tugiye gutegura kandi rega mba nkeneye na nyinshi wa muntu nkeneye na nyinshi ntibigaragara ariko buri kundi inyama cyane nabibonye
kurya uzakunda inyama. Umuntu udakunda inyama akunda iki? Buriya nta kindi kintu yakunda, none by'umwihariko yikunze iy'umweru. Ariko ngo hari abantu banywa isosi riba rya inyama. Hoya, biriya biriya banga kuzirya zigendutse akazirya zahenze. Niyo mpamvu. Turi benshi n'ubundi bazikene niba muri rago zizabura abantu bazikene. Cyane rwose, ariko abo bantu nabifuriza kurya inyama twatetse muri Cedarwanga Ikirezi, bisa neza cyane, tuba dufite umwimerere. Ese waje hano usanzwe uteka cyangwa ni ukubikunda gusa, cyangwa hari umuntu waguhatirije kuza kubikora? Nta muntu wamatirije, ahubwo nabonye ari byiza cyane kubyiga, mbona byamfasha, abana mbizamo koko ari ibintu byanjye, noneho numva ko ari umwuga nanjye nashobora kwiga kandi nkazawukurikiza neza cyane. Iyo utashye muri vakansi mu rugo urateka kandi ntubeshye, iwanyu bari kukurinda? Mukecuru rwose aba ameze neza hariya, aba yatese cyane mukubitira utuntu dutuma adasaza. Hanyuma Assumpta, wowe ni ibintu ukunda, ni ibintu wahatiwe, kubera iki wahisemo kuza kwiga ibijyanye no guteka? Ndabikunda cyane kuko mbona ari byiza, kandi iyo wageze muri Cedarwanga Ikirezi niyo waba utabikunda urabikunda bitewe n'ukuntu dukora pratike nyinshi cyane. Yego. Niki wabwira babandi b'abakobwa ariko bavuga ngo guteka yego turateka, ariko mu bikoni by'amaresitora usanga harimo abashefu b'abagabo, niki wababwira? Ikintu nababwira ni bakumve ko abahungu kenshi aribo baba abashefu, n'abakobwa birashoboka cyane ko wateka, kandi ibyo umuhungu yateka nayo wabishobora. Yego. Ikiganiro ni Menya Guteka. Turi muri Cedarwanga Ikirezi, tumaze kuba twashyira ya farini twavanzemo fish masala ndetse n'umunyu kuri za fi zacu. Murabona ko birasa neza, n'umweru mwiza, ariko kandi uyu mweru nago nyine uraba nk'ukuntu njye mbyifuza. Imishito nta kuntu twaba tuyikura mu ishashi. Oya, imishito ubundi ubu ngubu igiye kuvamo tayari, byabaye turaza kubikora neza cyane. Umunsi murajya brochette. Ko wabaye se professional, uburyo kubita? Bigenda biza, byose ni uguturuka mu kwiga ubushake ndetse n'ubumenyi cyane. Noneho ntabwo uhita upfa kwishita, kubera ko igitunguru na pavro biba bisa neza cyane, biba byiza yishyizeho ya brochette yacu iri gushya, ibifite umwimerere cyane. Ubwo nabyo tugiye kubivangaho. Tugiye kubivangaho, tubishita, ushita igitunguru na pavro, ugatushyiraho ya fi yacu kugira ngo bize kuba bifite isura nziza. Reka mbibutse ko iyi brochette y'ifi ushobora kuba nawe wayikorera mu rugo. Ni ukuvuga ngo mu buzima busanzwe n'ubundi pavro urayigura, igitunguru urakigura, inyanya urakigura, urazigura, hanyuma sosi tomate ya sawa nayo ni itegeko kuba wayigura ukayitunga mu rugo iwawe, kugira ngo bya biryo byose ugiye guteka ushaka ko bitukura ubashe kuyishyiramo ubundi bigende neza. Rero ntuzitinye ngo uvuge ngo iyi brochette aha ni by'abantu bifite, hoya poivro y'ijana, igitunguru cy'ijana, inyanya z'ijana, sosi tomate nayo ni ku mafaranga make cyane, ibirayi n'ubundi usanzwe ubirya. Ifi kuyigura yonyine ukaba watukora ibintu nk'ibi ngibi, wowe byakunanira? Ikiganiro Menya Guteka gihari kugira ngo bya bindi mwatinyaga muvuga ngo ni byo maresitora, ni by'abantu bifite, iyo myumvire ihinduke, hanyuma se kubisa neza n'undagirana. Birasa neza cyane, kubera ko tuba twakoresheje ibintu byose bikenerwa kugira ngo brochette yacu bisa neza cyane ku rwego rw'ejo. Nanjye kuvuga ngo nta kantu gatukura, ariko nibutse ko cya kirungo cyacu kiza kuba gitukura. Kirungo cyacu nyine gituma n'inyama isa neza cyane, kugira ngo ise kuba iteye apeti. Mbona watangiye kugira inzara hakiri kare? Mvugira ibintu ariko se mwagiye mugira ibanga. Uyu munsi ko mbona uri buse nk'aho biri bukurengera. Urumva birandenga ariko bivuga abantu batabyumva. Yego. Ni ukuvuga ngo nk'uko ubikoze kuri brochette ya mbere, ni nako n'izindi ugenda ubikora. Nako n'izindi ugenda ubikora ku rwego rwo kugira ngo umukiriya cyangwa ikintu twakoreye, abakiriya twakoreye ya oda, kugira ngo baze kuba bafite ibyo bodarinze kandi byuzuye bimeze neza cyane. Rero mu gihe dutegereje ziriya nyama ko zishye, tujye dukora iki? Tugiye gukora ikirungo cyitwa barbecue sauce. Ni ikirungo dusiga kuri ya mafi yacu. Turakoresha amavuta, dukoresha igitunguru, dukoreshe na sawa,
dukoreshe na tomato dukoreshe na soya sauce cya kirungo cyacu n'ikimara kuboneka neza dusige kuri ya mafi yacu yego ubu twatangira yego mubona twashyizemo amavuta tugiye gushyiramo igitunguru cyacu nakase duto duto kugira ngo kigaragare neza tetegeza ko igitunguru cyacu gishya hanyuma dushyiremo inyanya twakasemo dutoya chopping tukaba dutoya cyane hanyuma tugashyira muri icyo gitunguru cyacu igitunguru cyacu ndabona gisa n'icyahiye turashyiramo za nyanya zacu twagirishije n'inyanya nk'eshatu turafata umudaho wacu kugira ngo tubivange neza ni ukuvuga ngo urabona ko bisa neza ariko wa mutuku w'ikirungo ntabwo turawubona wakibaza ngo harabura iki reka tuze gushyiramo sawa rero uze kureba ukuntu biba sawa sawa birahita biba sawa sawa cyane urumva sawa yagezemo ntacyabura ko ikirungo cyacu cyiza ari umutuku cyane harabura kuko dushyiramo sawa nitwishyiramo biraba ari sawa nyine cyane yego turashyiramo akunyu gakeya ngo ukora ku buryo bwose biza gushya cyane cyangwa niyo bigikomeye nta kibazo ushobora kubisiga ku ifi yawe oya turagerageza uburyo ki isosi yacu ibifashe mu gacya nyine kugira ngo dusige ku kirungo cyacu nikiteva urumva tugize isosi cyane ntabwo byaba bisa neza turayifatisha kugira ngo nijya kuri ya mafi yacu bibe bisa neza amaze gushyiramo za nyanya zacu tugiye gushyiramo cya kirungo cyacu cyitwa sawa gituma ibiryo byacu bimera neza kuvuga ngo ikirungo kiraza kuba umutuku kabisa umva kubera iyi sawa dushyizemo ikirungo cyacu kiraza ari umutuku cyane kuko iyi sawa ikirungo umutuku murabibona namwe naye nka biraryoshye pe cyane none wagizemo iki kirungo sawa kandi ikirungo kiboneka ku mafaranga make ni ukuvuga ngo muri botike ahantu ariho hose ugurira inyanya ugurira poivro ikirungo cya sawa naho ujye wibuka kugisaba kugira ngo ibiryo bimere neza yabo we biranahumuye cyane tugiye gushyiramo ya sawa yacu cya kirungo nziza cyiza cyane tugiye gushyiramo magi magizongera umwimerere mu biryo byacu muri cya kirungo cyacu n'uburyohe iratuma cya kirungo cyacu kiza kinafashe cyane twamara gushyiramo ya magi yacu tuhita dushyiramo soya sosi usukamo gakeya cyane gake cyane ngo iki kirungo byibura gifata iminota ingahe kugira ngo uvuge ngo kirabonetse ikirungo cyacu cya gufata n'iminota itanu yabihagije kuba wabona ikirungo cyawe gisa neza cyane ibi bintu se wari ubizi cyangwa wabimenye byose kuva ku cyambere kugera ku cyanyuma ugeze hano ibintu nabimenye ngeze muri sedo ruhanga ikirezi baramfashije kuko naje nta kintu na kimwe nzi hano koze nk'uko mubibona iki ni cya kirungo cyacu tumaze gukora murakibona ukuntu gisa neza cyane ibirungo byose twashyizemo twabiberetse hanyuma twagitunganyije cyarangiye tugiye kugisiga kuri ya mafi yacu mu kanya gatoya murabona ukuntu biba bisa neza nuko nako cyahiye ibirungo byose twashyizemo nuko nako cyane gisa neza cyane
mubizi rero nababwiye yuko indyo nyamukuru uyu munsi ari fish brochette niyo mpamvu nyuma yaho cyakirungo cyabonetse na hano ku ruhande Asumta arimo arategura za potato wedge cyangwa se bya birayi bakasemo kane turaza kureba ngo biraza kuba bimeze bite ubu none hano hari icyokezo cyashyushye eh nibyo ngibyo cyashyushye cyane bo fish brochette yacu tabona tugiye kwicoma kuyiteka neza ariko dukoresheje icyokezo ikibazo cy'amatsi kutaratangira gushyira ku cyokezo kuri wa muntu udafite icyokezo nk'iki ngiki birashoboka ko cyacyokezo cy'amakara gisanzwe abantu baba bafite bashobora kuba bashyiraho iyi fish brochette igashya neza cyane rwose birakunda ikintu cya mbere witwararika nkuko bisanzwe ifi murabizi ni inyama y'umweru ariko iroro mukoroha rero witwararika ku muriro uri bukoreshe kugira ngo itaza kuba yagira ikibazo mu gihe iri gushya rero cy'amakara wagikoresha ufite n'iki ngiki ntacyo bitwaye wagikoresha cyane dutangire sasa cyane turafata inyama zacu n'undi tuzishyireho neza nk'uko bisanzwe nkoshirasha neza ariko tukiraho ngaho tuba dufite ubuto olive oil amavuta niturangiza tuba dufite na barbecue sauce yacu dukoresha nk'uko bisanzwe kugira inyama yacu ze guhindura isura ize kuba inaryoshye cyane turarindira inyama yacu igakomeza kuba irimo irafata umuriro mo gakeya maze ubundi tukagenda duhindura dusigaho n'amavuta noneho deni yashya tukagenda dushyiraho ya barbecue yacu kugira ngo ize guhindura isura kandi bifite ewana uburyohe cyane nk'izukunda kuko barabizi gukunda inyama cyane hanyuma ariko mana abantu bose bamenye ko nkunda inyama ibyo reka tubireke fish brochette umwihariko wayo cyangwa se itandukaniye hehe na brochette z'ihene brochette z'inka dusanzwe turya ku buryo wabwira umuntu ngo nyabuneka nubwo wari uzi yuko uteka cyangwa se uzi guteka brochette ariko wibuke ko ku ifi hari umwihariko ntatata n'uwuhe umwihariko wa brochette y'ifi bwa mbere na mbere ubundi ifi ni inyama y'umweru kandi inyama y'umweru ntago ibimeze nk'ihene kuko ihene si inyama y'umweru ni inyama y'umutuku niba ari inyama y'umutuku urumva n'amavitamini n'abantu bagomba kuzifata baratandukanye inyama y'umweru hari abantu baba barwaye za diyabete babaza kurya inyama z'imituku ariko iyi brochette yo yayirya aba ari sawa cyane ari umwihariko kuri we cyane ikindi cya kabiri murabona ko nyine inyama y'umweru nkuko bisanzwe ishobora gutuma igenda neza kandi ifi ibinoroshye kurenza iy'ihene cyane icyo nicyo nashakaga kumva no kuvuga ngo itwararike niba usanzwe ukoresha iminota 15 mu gutegura brochette y'inkoko cyangwa se y'inka ibuka ko ifi iyo minota yose itari buze kuyigezaho kuko yo iroroha par raporo y'izindi brochette no kuvuga ngo turareka ibanze ifata umuriro tubone gukora ibindi bitandukanye cyane turareka ibanze ifata umuriro ishye tugenda dusigaho amavuta kugira inyama yacu ikomeze gukurura abantu bazikunda nkawe ifite isura nziza nyuma yaho kugira ngo ize kuba ifite ibara ryiza byatuma umuntu ayirya yishimye cyane ikamuryohera araza turaza gusigaho icyo bita barbecue sauce cyangwa ikirungo nk'uko bisanzwe mu Banyarwanda mbere y'uko duhindura birafata iminota ingahe ku buryo tuvuga ngo byibura hariya hasi hatangiye kuba brown mbere y'uko duhindura iminota ingahe mu kanya hanyuma y'iminota ibiri harabahinduye murabona ko hari kuzamuka ka kotsi ko mu cyokezo cyane aha urakoze cyane ikiganiro nimenya guteka turi muri Sede Ruhango ikirezi ni ikigo cyigisha imyuga itandukanye kikaba giherereye mu karere ka Ruhango na ushaka kwiga ibijyanye n'imyuga hari imyuga hafi ya yose hari multimedia hari tourism harimo ubudozi harimo ibyo guteka food and beverage operation ukuvuga ngo harimo na service niba ushaka kuzaseriva ushaka kubiteka ariko se kubiseriva byo wabishobora ibyo byose babyigisha muri Lycée Ruhango ikirezi hanyuma rero mu kiganiro menya guteka nkuko mubizi mba mfite sauce tomate ya sawa aho ndi hose mba mfite iyi sauce tomate ya sawa twayifashishije mu gukora iyi sauce cyangwa se iki kirungo tuza kwifashisha mu guteka cyangwa se mukotsa iyi fi yacu no kuvuga ngo mu mabotike mu marimentation ahantu hose bacuruza ushobora kuhasanga iyi sauce tomate ya sawa ni sauce tomate iryoha ituma ibiryo bihumura ikindi bigasa umutuku
kandi nakubwira ko ni jana ku ijana na tirere n'umwimerere ni za nyanya rero niba udashaka gukoresha inyanya dore ko zanahenze wakoresha iyi sauce tomate ya sawa dore ko inakora cyane ubundi ukazadushimira nyuma kuri babandi rero bashaka kurangura cyangwa se no kugura kuri detail kugira ngo nawe uje uziha wenda tuvugure umucuruzi uzihe abaguzi ushobora kubahamagara kuri nimero 0783 66 26 16 reka nsubiremo ni 0783 66 26 16 ubundi sawa ikawa sawa sawa ibyo kurya bitekeshe sauce tomate ya sawa bibari sawa sawa kabisa sauce tomate ya sawa iratubuka igatuma ibyo kurya biryoha iyi sauce tomate y'umwimerere w'inyanyije na kwijana iraboneka mu Rwanda hose kandi ku giciro gihiga izindi zose ku buryohe budasanzwe yibarize muri botiki kwegereye no muri supermarket kubifuza kwirangura wahamagara kuri 0788 86 62 16 16 sauce tomate ya sawa ni sawa sawa kabisa ubu noneho byatangiye guhindura isura urabona ko irashashagirana ni inyama iryoshye y'umweru cyane nuko akundi twaye kotinze urabona ko niri bwangirike iraza kuba ari brochette y'umwihariko cyane none ngiye kureba inini none nsanze zingana ewan nyine tubundi mu kintu wiga kugira ngo utazanahomba mu mitekerano icyo bita portion niyo mpamvu rero kakanya tuba turimo turabikora tugaportioninga kugira ngo umukiriya abone ibimuhaza ariko natwe ntitunahombe nk'abantu biga by'amahoteli yego kugenda tureka umuriro ugafata kuri ubu urabona bimeze bite kuri ubu ngubu brochette yacu yabonetse ahubwo ubu ngubu tugiye gushyiraho ya barbecue cyangwa cya kirungo cyacu kugira bize kugenda bisa neza cyane bihindure kara umuntu ku buryo yarya abona ko imuteye apeti cyane eyi mureba ukuntu bisa we urabona ko bisa neza noneho we uyu munsi banza nari bwicare muri risabwa ndi bwimuke ndimuka birasa neza pe birasa neza cyane ku rwego rwo hejuru nako ari brochette ifite umwimerere cyane urabona ko iroroshye iroroshye cyane umuntu wese yayirya n'udafite amenyo yayinyunguta bigasaba bigaza kugerageza ndi gutestinga nyungute numve niba umuntu wa mukecuru w'imyaka 80 nawe ashobora kuba yayirya rega nakubwiye ko mukecuru wanjye nabo bameze neza mukorera utuntu dutuma nawe n'abantu bakuze na ndetse n'abana bose bakisangamo cyane kugira ngo uvuge ngo ikirungo yego tuba twagikuye ku muriro gihiye ariko se kugira ngo uvuge ngo cya kirungo nashyize kuri ya brochette yanjye ndabizi neza ko cyamaze gukora cyangwa se cyamaze kwinjira muri yafi ndi gutegura bifata iminota ingahe ashwe nta minota myinshi bifata ni nk'amasegonda n'ubundi nka 50 urabona ko cyafashe brochette irasa neza n'umwe imbere burakiba cyinje byabaye tayari twarura butari twagenda maze ubundi ugatestinga ukareba uko bimeze aha ni ukuvuga ngo wa mwanya mwiza uri hafi kugerwaho hanyuma bya birayi nabyo byabonetse ndabibonye ubu none reka turebe ngo ese yego byahiye ariko se biraza kuba bigaragara gute biri kumwe ku isahane ese nyuma yo kugaragara mu kanwa biraza kuba bimeze gute ikiganiro nimenya guteka turi muri sede ruhango ikirezi turi gukora fish brochette reka turebe uko birangira
cyane nkuko nundi twatire guteka fish bruschetta yacu na patato wedge uyu murabona ko ifunguro ryabonetse ifunguro ryiza rifunguro buri muntu wese ubushobozi bwe bwose ko bwabungana ashobora kuryipevera akagigurira ni ifunguro ryiza ry'abasirimu ufite umushyitsi wari mutegurira kandi ndabashimira kwa mwabanye natwe kuri ngiye kuri side yanjye ndabashimira cyane na mugenzi wanjye turi kumwe kubera ko ni iby'agaciro cyane kuza muri menya guteka nitwa Murenzi Honore ni Garevo 4 FBO ndabashimira. Ok, murakoze nanjye nitwa Masumuta ni Garevo 4 FBO muri Sedorang Kezi murabona ibintu twateguye ko bisa neza cyane biroroheje na muntu wese uko yaba ashoboye kose yabikora kandi muri kubona ko bisa neza. Twashishikariza abantu kuza muri Sedo Ruhango tukabigisha guteka muri kubona ko natwe twagerageje kandi bisa neza. Ha, ni wa mwanya none wo gutestinga amasara ry'indi kaburara kuri mwebwe mukurikiye televiziyo ariko kuri njyewe ubu ngiye gutestinga numve ngo ese iyi fish brochette iraryoshye ese ntabwo ndi buterure nkabona iravungutse kubera koroha ibyo byose nibyo nshaka kureba kuri fish brochette gusa icyo navuga cyo urabona ko rwose isa neza ntabwo yigeze ishirira ntabwo yigeze ibabuka mana reka ndeka kuvuga amagambo menshi ahubwo muri bikorwa muri cyo bita gutesting adyoshe kanestinge na bya birayi numve niba amafuta ya yakoze birajyanye pe bifite umwimerere nk'uko babivugaga urumva ko ari ibiryo bisanzwe byoroheje umuntu udafite amenyo ibiryo yabirya umwana umuntu mukuru buri muntu wese yabirya ego biraryoshye niyo mpamvu ikiganiro nkamenya guteka gihari kugira ngo tubigishe niba utaruzi ko ushobora kwikorera fish brochette wawe ubashe kubimenya reka nsoreze hano ikiganiro mbashimira mwese twabanye mu kiganiro cyo kuri uyu munsi nshimira Joseph Niyonzima ari ku banga bw'ibyuma mbararekera gukomeza gukurikira gahunda nziza BTN TV bayabateguriye mbibutsa ko ikiganiro ari akagaruka ni kuwa mbere no kuwa gatanu saa cyenda z'amanywa ndetse no ku cyumweru saa 12 hamwe nanjye umufasha Fabiola Imana ibarinde bye.